ngo jihadi naga rekanze nyiba ndashaka kwibafotorera neza nkayibereka neza noneho inyerera da inyerera hano abamwirirwaga muvuga ngo ntamboragira wasanga wicaye hano nkurusha n'imboro ubwo mushobora no kubona yuko wica rurebe neza ngo abwira video umuntu ayirebe neza ngo ntamboragira ngo ari kubundi mbaze ngo ubundi ngo we ngo ubundi ngo abikorate ahubwo uwo muntu nawe bashyizeho video mukareba nawe uko yikoraga tuzizane mubwire yago muti azane video za z'umuntu uvukana n'uwo kuri Kiss FM ufite azishyire hanze video meshi y'abana b'abakobwa nyashyize hanze ahubwo mwanashaka mukambwira buti Jihad please stop it tuzana amajwi avuga ngo ndaje sigaje umuminista umwe ntashaka kuvuga hano izina tubizane se mwajya hese ko mwahita muvu mucurama burya muri aho ngaho muri kukagendera ku kavideo ndaho ngaho ngo ndi mu gitanda yes hariya nari nana afunze be ku buryo n'umukozi wanjye ataza ngo akomange ngo nta n'uwamenya n'inyo akantu gato nshaka kubaza ahubwo se reka mubonye ukuntu hahiyera ko kariya mwabonye ari agace babahaye yose harahiye ahubwo bambabarire bakomeze babahe sho ni video bashatse kukubabaza straight bita byoro bigana kuri sheri wawe ni wowe ufite ubungubu akadepression we kandi uzi uwo nguwo wabishyize hanze ubu ni ubwo ari gufiringa ibyo yakoze na komeje kurikirana ama space yanyu ba recordingaga bakampa yes ariko je murabona konje muri konte yanje tumaze kuvugana rero nje hano ndashaka kubaza ikibazo gihari niki hari kihe kibazo kuburyo abantu bashobora no umuntu ukabona yandikiye undi ukagira ngo we umva video mwabonye mwese mufite ibyumba mufite ibyo mukorera mu byumba byanyu you get nange mfite icyumba cyanjye anyway rero ikibazo si kiri kuri njyewe kiri ku muntu twari turi mu kuvugana muri kuntega amatwi si njye kuvuga ngo Jihad yagiye hanze ntabwo nagiye hanze gukora iki uwagiye hanze n'uwabishyize hanze njye nshobora gufata ibintu se nka recordinga no ntitwari kumwe muri bed yari kure yanjye mugero yari kure yanjye yagombaga gukora ibyo agomba gukora kandi jyewe nge nta kibazo mbifite nta kibazo mfite mu ntega amatwi ahubwo mureke kwihisha hejuru munsi ya video yanjye ngo mugire nk'umutaka kugira ngo ibyanyu bisibangane uri kumva jye ndi hano nta kibazo mfite nta n'ikibazo nateje umuntu ubwo mugiye kubyihishamo kugira ngo bigende gute mwebwe ibyumba byanyu iyo mubirimo mukora ibi ahubwo iyi video nashakaga kwijya hanze you guys nari ndambiwe abanyarwanda umuntu wese uciye ahangaha Jihad ni umutinganyi Jihad ni nashakaga iyi video ijye hanze n'uwo twayikoranye ahari mumusabe ayizane yose iri kode ibi narabibyifuje cyane ahubwo ikintu yampemukiyeho nuko uyu muntu twari kumwe atajeho noneho ngo muhite mugira hanyuma abantu mwicaraga muvuga ngo Jihad ngo buriya sewe ngo buriya ngo hari umubiragira ndawufite ahubwo se mwabanje kumenya nari ndi kuvugana nande iyo mubimenya ntimwaba muri nahangaha muri gusakuza n'ubugambo bamwe birirwa bavuga ntibaba ari kuvuga yagwa yikwihisha iriya video yitanzeho amafaranga kandi ibi byose byari biri muri plan ntaribi na nyiri kuyishyira hanze twavuganye na timu yayishyize hanze twavuganye turumvikana yikwihisha kuri video yanjye ngo apfukirane izo dufite z'abakobwa bari muri iyi mihanda yari kodinze noneho bigaragarira bambaye ubusa ureke Jihad uryamye mu cyumba umuntu agabyuka mu gitondo agashyira aka video hanze bitewe n'ukuntu yumva bishaka ikindi mureke kugira ngo mubyurireho ngo umuntu ngo yahunze ku Rwanda nige se umubwiye ngo ahunge ninde wamubwiye ngo ahunge yagumye hamwe agahangana n'ibibazo bimutegereje nagume hamwe ahangane n'ibibazo agurisha utuntu twose kugeza ku kiko ntabwo amakuru twari tuyafite ikibazo yagize nuko hari amakuru ahari
turumvikana naho kuza ngo jihadi abandi ngo igitanda kibonye vuba we igitanda cyanje munakibonye mwana kwifuza kukiryamaho no kuko igiyewe nta kibazo ufite ntimwumve ko hari kibazo ufite kuko gese ishobora gufata video yange ngo nyikire hanze gutest none se imyaka maze muri imihanda nuko ntakora imibonano mpuza bitsena nuko ntagira telefone se nziza zirikodinga ikibazo nuwayishyize hanze ikibazo singiwe nakumva ngo video yawe washyize hanze gutese nge ndi nkamba ku kigero kingana gute ku buryo ushobora gufata video yanjye nkashyira hanze ye ko nta nisoni mugira mukicara ngo jihadi yishyize hanze uretse ko ndi no kukarubanda ndi no hanze ukoze no kuba muri kuvuga kuri video yanjye nuko muba mumbona munanyumva mbaze mwamusabye akaba agashyiraho video yose ivideo yose wari codinze ko yari codinze twese turi kuvugana turebana mwamusabye akayishyiraho ko ari bwo nabona icyo kuvuga namwe mwabona icyo kuvuga ngaho da nimba ari abagabo nayishyireho wese yose turi kumwe munamenye uwo muntu ninde induru zanyu muri iyi mihanda muhora musakuza ku muntu mugira mute yago afite video nyinshi z'abakobwa hano tuzi muri iyi mihanda tudashaka no kuvuga amazina tuzi ariko very soon ngo murabona video zirajya hanze abana b'abakobwa ni nacyo cyatumye umuntu arakara ngo umuntu ngo yavuze ntabwo umuntu ashobora kuvuga ku kintu kiri hanze yes namwe ndabandistandinga kubera ukuntu muri kuvuga kuri video zagiye hanze ndabumva cyane nkuko nangiye ibintu byagiye hanze nshobora kubivugaho mubanze mumenye jihad afitemo uruhe ruhare izo video dufite yago azifitemo uruhe ruhare niko mu Rwanda hari agatsiko kahaba kwaraho ngaho muhera muteza n'igihugu ibigarashwe bakavuga ngo mugize gute nti hari ikigarasha bari gukorana yanyandikiye biraje bijye hanze ngo ninifatanye na yaguturwanye Godfather ikigarasha kira hasinja byose ngabyira hanze ese muri mubiki mwakwitonze ubwo rekanze fata screenshot atari yabisti ari hehe uyu ngo witwa ngo ni John Buranga di ye singuyu ndabifashe batangiye kwita Godfather ngo ni shitani uyu John Buranga siwe bahora bakomunikatingana siwe waje kunsaba ngo ihuze na yago mukozi soni shitani you guys ayo macakubiri yanyu umuntu aba yanze nibyo mwamushakuza ama video yo uretse kubona video Imana imbabariye nimba uyu muntu ahagaze mukuri neza yashyira hanze video yose uko twari turi kumwe mwitonde hano hanze hari ama video y'abana b'abakobwa uriya yari kure yanjye ibaza ariko iyo tuba turi kumwe ibaza iyo tuba turi kumwe niyo mpamvu yahunze se ibyahagiye kugira gute agiye gukora iki ahunze iki mu Rwanda hari agatsiko kahaba ko mwicara mugasoma ngo ahunza mu Rwanda hari agatsiko kahaba yagoye yavuze ko yaho kahaba hose uretse ridira nkubite video y'umwana w'umu DJ yari codinze ndamutse nyishyize hanze uwo mu DJ yaca kiwe jihad of course njewe ntari bi kuko video ese mbabaze udupipi twanyu turi video iyo muri mu byumba mukora ibiki mugira mute mbabaza ikibazo kimwe iyo mwicaye gutyo ubwo ibyo mukora ngenda bize aha nari ndi muri privacy yanjye ntabwo ndi umuntu wo kwicara ngo ngende ni recording never ariko ikibazo ni uwari codinze ahubwo Imana ishimwe ubwo yanashyize hanze amfashe ayitange yose be kumupfuka murebe kuko nari narambiwe amagambo yanyu we abandi nkubonye igitanda vuba alors iki gitanda muzi igihe nkimaranye aha nari iwanjye mu cyumba ubwo se mubwira yuko nkiryamye imishuro zingahe n'abo tukiryamanamo uretse uyu nguyu twakoresheje iyakuri akarecording afite purpose kandi ikintu cyose iyo gifite impamvu ibigomba kuba naho kuza mwikwitwikira video yanjye ngo dupfukiranye ibihari ntabwo bishoboka ahubwo jyewe ninzishyira hanze murage
urumva ibi video yabaye ikibazo ibintu by'abantu babunaniwe kuryama ngo basinzire aba alors ngo baravuga ngo bagira ninde se bakubwiye ko nacecetse umunwa wo kuvuga nta musi numwe ntazavuga uzanya ataka nzamwataka uzantuka nzamutuka nizi n'iki kiganiro ni specified iri recorded nzicara nyumve bitandukanye n'ama record nagiye nakira nicare nyumve buri muntu wese mu mwanya we nge ngenda muhutwe mutibwira yuko njewe ngo jihad ngo azinjira ahantu inde jihad oya nta kibazo jihad ahubwo mwitegereje neza ngo sinshaka buretse mwitegereje neza iriya video ngo jihad ntaga rekanze ndashaka kwibafotorera neza nkayibereka neza noneho inyerera da inyerera hano abamwirirwaga muvuga ngo ntamboragira wasanga wicaye hano nkurusha n'imboro ubwo mushobora no kubona yuko wicaye urebe neza ngo abwira video umuntu ayirebe neza ngo ntamboragira ngo ariko ubundi mbaze ngo ubundi ngo abikorate ahubwo uwo muntu nawe bashyizeho video mukareba nawe uko yikoraga tuzizane mubwire yago muti azane video z'umuntu uvukana n'uwo kuri Kiss FM ufite azishyire hanze ewe ufite ibyuhunze uhunze ibyo wakoze kubera ko bahangana n'ibibazo byakubereye urusobe jihad amagambo avuga aha nta kintu ashobora gukora n'ukuza agahutera akagira gutengwa abantu ngo bazana ba mugende kuri pwe nimba umuntu aje avuga ikintu ko mwese hano mwigize aba feminist mukavuga ngo abana b'abakobwa barari kodinzwe ishuro nyinshi kandi mutagira ngo n'uyu muntu washyize video hanze ngewe namureka uya ahubwo ari hehe ngo muhindi shyashya kuko hari isomo ushaka kubaha mwaramenyereye murakabya jihad ubundi we ariko we ubundi agira n'agapipi sinzi uko ate ahubwo mwambonye cyangwa ntimwambo uwo muntu se wakuri kodinzura uramutwereka ndashaka ko we abiyereka akaza muri video uri kumva noneho nge nyuma yuko yiyerekana muri video nawe turi kumwe nze mushyire hanze neza vizuri sana amafoto n'amavideo ndabifite ariko gese ushobora gushyira video y'umuntu y'umuntu twaganiriye cyangwa icyo ariko uwe ndashaka ubwe mumubone nimumubona muranaceceka nimumubona kuko ubu nashakaga ko akarindi kara buri poste wese buri muntu uhise agatsitara umutinganye umuntu wese agatsitara ariko ubundi mbaba ahubwo ntimwanitegereje neza ndashaka kubafotorera neza nkabereka kuki atabanje guhanagura neza telefone ngo murebe ndashaka ejo kuzafata umwanya nkamubwira ni hanagura neza telefone utange video igaragara neza ese nimba ari fiel yari code kuki atari kwishyira hanze ngo nawe mumubone cyewe ntihagire ubwo nabonye ngo jihad we nta n'isoni mu Rwanda umuntu akicara agavuga ngo ahunze ngo agatsiko n'abanyamategeko aberi n'umukuru ko wize amategeko uriwo kwicara ukavuga ngo yangwa ahunze agatsiko mu Rwanda mu gihugu cy'u Rwanda tuzi amategeko asoni mukicara aha bamwe bakazamuka mwebwe muzi n'ubwenge ngo mu Rwanda haragati uwakumva uvuze ngo mu Rwanda haragati ko yavuga ngo iki ko tuzi ko leta y'u Rwanda yakumiriye udutsiko n'udusanatwa ahubwo uvuye mu rugo ugiye mu gatsiko uyu mugabo ngo ninde uyu mugabo maze kuvuga wari wanyandikiye gutyo mwabonye poste yakoze mureke kwitana ba mwana amatiku yo muri iyi mihanda nta hantu ahurira n'agatsiko mwese mbafashe video buri muntu agiye anyoherereza aka video ke kuko ari kubigenza najya mvuga nti ubu mfite umwanya ndiho ngo urwango rwaratangiye nta rwango ngira no brainer
uranzi neza n'abantu hano twahuye twanaganiriye nta rwango ngira ariko kuvuga ibiri hose ikibazo no kwa muri kuvuga kuri video rimwumve ko ari ikibazo ariko ndashaka kubamenyesha ngo nta ruhare nabigizemo sije wayifashe kuko nta niyo mfite kuko numufite uburenganzira bwo guhaguruka nkajyana mu rukiko uyu muntu wari kodinze yes kandi bamuza nawe yabari hose bamufunga you get ibintu byibanga nibanga ikereke yomba nabigize mu ruhare ariko mugiye ntabigize mu ruhare Jihad nishyize hanze gute ngo bagukubise inyundo iyihe ingeze iyihe kuko mu byukuri ikibazo mufite ni ikihe ikibazo cy'ubutinganyi kivuyeho mugeze ku kibazo cya video ikibazo cyo kutagira imboro kivuye ninde udasambana hano ninde utakora imibonano mpuzabitsina ninde hano mwese ntago mufite abantu mushobora kwicanga mu buryo bumwe cyangwa ubundi mumenye n'uwo muntu twari kumwe nawe ariko yambabariye akaza hana kaza naka ako hasebu waserutse ubugiye bamufite ikibazo cyo kumva nako karubanda koko cyangwa ikibazo gifite wayifashe nagaragare nawe mumubone tumwote neza ahubwo nahita mvuga nti ariko wabitewe n'iki kuko ngo abantu ngo hasinze umuntu uvuze ngo abantu ngo badafite ubwenge ahubwo abantu mufite ubwenge muraza mukicara mukavuga ngo mukihisha inyuma hari umumama hano bampaye recordize witwa Chanto thank you so much Chanto imana ishimwe ubwo nawe izo videos ifite fata iyo video yanjye ufate nizo ngizo ufite uzi comparing uzinganye uzigereranye uri tuvuga ahubwo se bite murambwiriza igize ibyaha video yanjye ntacyaha igize kuko ntacyaha nakoze njyewe no ntacyaha nakoze kuko ntabwo nashyize video yanjye hanze ahubwo yago naze ahangane n'amavideo y'abana b'abakobwa yashatse kwicira ejo hazaza bamwe n'abahanzi abandi n'abadije abandi bafite ubuzima akabafata video akarikodinga yarangiza akabika kohereza agasharinga naze ahangane nabyo ariko kuvuga ngo ahunze agatsiko akahe gatsiko you guys iyo muraho muri gushimagiza ngo agatsiko nta soni eh birenze ku magambo yakoresheje ngo araje ngo arangize umuntu murengeje ukuntu muraje ibyo yakoze byo kuvangura abantu mu karere n'ibiki nige mubishyizeho kuri video ntagizemo eh icyabanyereka muri buriya mwabonye harimo fruit ibintu bitagaragara ntiyahanaguye kamera icyari kubanyereka mukareba noneho neza noneho ibaze no kwicara ukavuga ngo Jihad ntagasiramuye can you imagine ukuntu muri nibicucu bidatekereza ngo Jihad ntagasiramuye allo video muri kuyohewe cyabanyereka muri bed hariya iriya ni privacy ikibazo nuwayishyize hanze namwe mwese mbisubiyemo nta kibazo nagize kuri iyi video you guys hatagira unyumva buryo nta kibazo nagize kuri iyi video ahubwo haramutse hagiye video zihari zirenze zina izi nibwo mwahita muvuga muti turumiwe tubonye isi gisishobora none se ubwo mwibwira yuko imyaka mfite n'ubwa mbere nabangiye n'abankozi imibonano mpuzabitsina mbega kariya ni gashya n'abankozi none se kuki ntazindi murabona mwibwira yuko ubu buriri mushobora kuburyamamo ngenyi n'amezi atatu agashira mfite sheri hari ushobora no gusanga narashakaga ese bubwiye n'icyo kuri ya video ntashakaga kwifatwa muzi plani zose nongeye kubara mbaza no brainer kandi thank you so much no brainer ibitekerezo bya benshi nagiye mbyumva muri gusunika ngo godfather navuge abantu mwakomezaga abantu mwese niko aha nta ntera hamwe zihicaye zisha abantu ziri no kuzamuka zikandika zikanavuga ari nabo bicaraga ngo ihuze n'uriya ngo musenyuye ikintu cyakubaga umuntu muretse gato muretse ni iki cyabaye ikikuba cyacitse ni cyo nishe umuntu nta muntu nishe byo bore iyo nibye ibaze iyo mubona video nibye nk'akantu muri supermarket ari inkuru naho video y'agapipi karaho we bebe abagaye ntabaza ukuntu mwabishyuhije uyu Chanto izo ufite nizo ufite bebe ushobora no gusanga afite n'izindi nta nimero yawe ngira nta nubwo nkuzi banyuhereje rekodi yawe baravuga ngo uyu mumama namwe no brena nawe uzibonye niko ubu mu bantu yago afitanye nawe ibibazo ku muntu yibagirwa uwamugiriye neza ntiyibagirwa uwamugiriye nabi nibye Jihad
ushora gusanga ndi kumwanya wa mbere abo basangiye abo bahuye wowe ntimwari inshuti mwaje kwiyunga se mwarapfuye iki ibyo mwapfuye wabigizemo uruhare Godfather Singo ntiyaje hana kamusabira amafaranga bari kudutuka bari kutwita batinganye eh bakamusabira amafaranga akayamuhiya mwituye iki yamwituye iki ntiyamwituye kumuvangura mu bandi ibyo mubivuyeho mugiye kuri video ko ari cyo kibazo muvuye kuntu yateye ubwoba dabijo muvuye ikuntu eh nta soni afite ama video menshi y'abana bakobwa nyashyize hanze ahubwo mwanashaka mukambwira buti Jihad please stop it tuzana amajwi avuga ngo ndaje sigaje umuminista umwe ntashaka kuvuga hane zina tubizane se mwajya hese ko mwahita muvuma ucurama burya muri aho ngaho muri kukagendera ku video ndaho ngaho ngo ndi mu gitanda yes hari anari imana afunze bye ku buryo n'umukozi wanjye ataza ngo akomange ngo nta nuwamenya ninyo akantu gato cyakubaza ahubwo se ndewo ndi gutinga ku buryo n'umukozi wanjye ataza ngo akomange ngo nta nuwamenya ninyo akantu gato cyakubaza ahubwo se uzi ibyiza musabe yago nimba ashaka gushyira kuri hanze ntiyari yavuze ngo agiye kuzana video ndi gutingana iriya se niyo iriya video niyo mumubwire muti yago dukeneye ukuri hanze umuceri wose hanze basmati are ipira wa uyu muntu nawe mushyireho tumwotemo gato kukoje ntagarije kuko ubugende ko turiya n'ubu turi kuvugana n'ubu yananiwe no guhumeka ndamubwira nti bitindaho bampaya aya mafaranga yago yanyishyuye yes please take money ntaribi nanjye mbonye ukombaho gutese n'ubu ngubu nanjye yagize umbwira ngo ndishyura yandegera uretse ko nge ntabikora hari video nzi nabonye z'abana b'abakobwa banarenze ku buryo bashobora no gutambuka bakavuga bati Silei urahari urahise naho Jihad ndahita bahite bareba agapipi mu ipantaro bahite bimajina agapipi mu ipantaro bari bazi ko katanarimo noneho ibaze ko mutazi no kureba ngo ntago siramuye alors ibi rero ndi kubikunda cyane kuko mufite amaso ntimunareba mwekwirengagiza ibibazo yago yiteje ubwe nta muntu wamuteje ibibazo muri iyi mihanda nawe ubwo mwari muri ko ataka Godfather mukanya Godfather nta kibazo yagiranye nawe yaramufashije nkuko afasha abandi bose hano muri social media abahanzi ana supporting abantu yamuhembye kumuvangura mu bandi abantu bose njyewe mvuga inkuru ziri hanze agasonga bugari kabaye agasonga bugari niko sanja njyewe ni nyamunzu igira hino ariko tubukozanye njyewe ni nyamunzu aho muri Canada uri pepe ngo agasonga bugari yes muzahura mukiceye muje kureba Jihad of course kuko mba mbazaniye inkuru guess what mba mbazaniye inkuru nejo ndabyuka nje kubaha ikiganiro ndabahasho rwiki abandi bari kumbwira ngo pole y'ikisege napfushije umunsi napfushije muzampe pole Hey na pore ngo yihangane nabonye batangiye no kunyoreza za World Dream Meeting ureba ukuntu njya gufata ka coffee ibaza ariko kugira ibintu nka biriya abantu bagatangira bakagukeyaringa ahantu haba diaspora bahari ngo batangire nabo bankeyaringa ariko di barahari baruzuye eh none ubu mbabaze niko Shadi Bubebe bakurajije urungu video n'ubu ngubu Shadi Bubebe ntababije ibaza ariko iyo hasohoka nka video ndi kurongorana n'umuntu mu gitanda niyo yari inkuru ariko niyakure kubanze mbibaze ntibizo cyane please javas ndabizi nyine no brena brete gato no bre jureka kurumuhuha njewe brete ngo nari brete nakumvise uri umunyarwanda wuzuye iyo umuntu ambere y'umunyenduga mubera umuganza ntago uri umwana mubi duhuye inshuro nyinshi nuza kuvuga nabi tuzabyumvikana turumvikana ariko no bre mbabarira umbwire uzi video ziri hanze aha yago yari ndazizi None kuzizi iyi yanjye niyo yaciye igikuba ubu mbese ibintu yawe rega n'umuntu yakubabaje uzimamvu yakubabaje se yambabaje yakubabaje wowe uzimamvu yambabaje uribuka duhurira yewe ntabwo yambabaje cyo ntabwo yambabaje uribuka duhurira ja uribuka duhurira Inyarutarama warambwiye ngo barimo kumpinga bari gushaka video yanjye Jihad ndi mu buriri ndyamanye n'umuntu uburetse uziko uburetse iri ya video yareka ndabanze cyangwa nuwayifashe
uyu jihad mureba bohereza umuntu baramwishyura ngaje kumukuramo video nkuko wakishyura umukobwa na nubwo yaje wanje kuko igitanda cyanje ntiyakigeramo agomba kubana abo mwana mwiza abwira jihad aramubwira ngo ibyo bintu jihad yabimbwiye mu kwezi kwa gatanu kwa gatandatu arambwira twe twauriye muri training aha narambwira ngo Blena kunundeba bohereza abantu kuza kunchakama ama video bakandikodinga kugira ngo nzaje hanze kugira ngo bandangize yabimbwiye icyo gihe ntago ngiyewe kuri ngiye mu byukuri yabimbwiye kera arambwira ati ngerageza kwirinda no kwitwararika ibyo bintu yarabimbwiye ntago ndi kugumbira twarabiganiriye arambwira ati ko uwo muntu kintu yankoreye yarumwe ntago nzagufata iyo video ngo bari biciye mu modoka arambwira Jihad ndakwikundira bisanzwe banyohereye atari ku industry mubona yabastari ntu mugiye gusaba yago kwa so mucera shaka ko tumena hanze ko tuyifitera ko tuzana n'imihinda n'imishinwa n'imipakistani yahenze nashireho uwo twari turi kuvugana ubikivuga rero nibwo kigiye gucurama ubwo muzango muhuze ngo mugire mute mugire mute yagubwe yarampiza arambura yes yarampiza arambura yigeze no kunjyana kundega muri ribu no kuvuga ngo bene wabo ubwe niwe wiviriye yaravuga ngo ngefite bene wacu Jihad ngomba kumufungisha kuburyo nitabago akambwira ngo ndaha naha ntiriko ni wowe nkeneye kuburyo nabantu bafashe icyemezo bakavuga bati no nta muntu ushobora kwentroduce uyu muntu ngo amubaze ndangije ndabazwa ndataha urumva you guys video iyi cyakora usi kintu cyari cyambabaza mu buzima nuko ari twari kuba turi kumwe imbona nkubone ariko umuntu mutari kumwe afite telefone arasettinga ikibazo singe ikibazo singe ikibazo nuwari kodinze akishurwa te namafaranga ni mabi kandi ni meza bagomba kubaho akishurwa agashira video hanze uzi igihe nzavuga ibintu bikomeye cyane kanashyira hanze ibintu bya danje mutana mutaranabona noneho ni gihe azamfasha ndanakomeza kubisaba uyu muntu nti wambabariye ukamubwira akabishyira akashyira hanze twese turi kumwe agashyira hanze noneho n'amajwi nibwo muzamenya ukuri gihe azamfasha ndanamureke kwihisha muri video yo gutya ariko mwambogi umuntu utarayibona ari hehe nge nanjye ubwanjye nayibonye ndavuga nti wow none ngo umuntu ngo afite ikibazo ikihe kibazo kwere ubu nanjye mpunga igihugu se mvuge ngo agatsiko k'abantu bo kuri Twitter bateranye bari kunyacyuzinga neva ye ndi mu gihugu cyanjye navukiyemo abatakirimo wenda ni mu buryo bwo guhaha no gushaka imibereho ariko muzi ko igihugu mu gihoza ku mutima aha hari intera hamwe n'ibigarasha byisha abantu bari gutinda kuri video ari nabo basabaga ngo hura n'uyu urwanyuyu none subwo twe tugiye gukora iki ni plaidoyer ni na advocacy ni kino fa so rero chill nta gikuba cyacitse abantu bakomeje kunyanikira ngo Paul nge nta kibazo mfite ahubwo ikibazo muri tayari kureba andi ma video mutarabona uretse na yange na yandi nizere yuko nta muntu uzaza kumbaza ngo nyoronyoro ngo kuki washyize hanze iyi video nizange ziri kujya hanze nge nta kibazo mbifitemo nizere kundi uzabona video ye hanze atazabigiramo ikibazo Chanto nawe nizere ko amakuru dufite nuko ari aba diaspora benshi video biri hanze Oya buretse buretse hato rugishura umuntu video dufite iki baravuga ko umuntu mwari muri kuvuga na ro mu diaspora baravuga nyine niyo mpamvu kugira ngo tuve mu bitendo tujye mu bikorwa nkeneye video y'uwo muntu ari hanze ubwo z'ukuntu mwababaje umuntu dukundana se bamwaje ariko namubwiye nti baby nti ntago narabinga kwari kure seri wanje yababaye yarakaye yanyandikiye ati ndababaye guteze twari kumwe hari gutya papa ariko mbabaze ariko mubonye ukuntu hahiyera ko kariya mwabonye ari agace babahaye yose harahiye ahubwo bambabare umva bambabarire bakomeze babahe sho tuvugana ni video bashatse kukubabaza straight bita byoro bigana kuri sheri wawe niwe ufite ubungubu akadepresiyo Jesse narakai kandi uzuwa ngo wabishyize hanze ubu ni ubwo ari gufiringa ibyo yakoze kubera iki indonki ndamu umva rero tudatinza ha ikibazo cya video
njyewe ntago nabitinzeho nta n'ikibazo mfite ndaho yagiye Kigali irahenze shushu irahenze ntago Kigali yayishobora yarakennye ntago yayishobora shushu ikindi ntago yahaba nibibazo afite by'amavideo y'abana b'abakobwa yashyize hanze urumva hari abadije hari abavukana n'umunyamakuru umwe arahari yirutse nabagiye gatabahunze stress na azagaruka jihad nta kibazo mufiteho rwose yahunze ibibazo afite afunze agatsiko nta gatsiko kari mu Rwanda